Nyakubahwa, urakoze. Mu magambo make ni iki? Njyewe nakorewe ihohoterwa, nabyaranye n'umugabo wanjye mfite imyaka 18, kubera kubw'ikibazo cyabaye muri jenoside. Noneho tumaze kubyarana ajya kuba umusirikare, araza turemera turabana. Uwo bita Ntabahorana Manuel mwene Muyovu, nanjye Mukamana Angelique. Tumaze kubyarana, uwo mwana ahaziye turasezerana byemewe n'amategeko. Noneho rero ya nzu nabagamo mwari mwaranyubakiye tuyivamo, anjyana muye. Noneho ubwo ngubwo isambu nari mfite turayigurisha kugira ngo twiteze imbere, kuko numvaga nta bundi bufasha nari mfite. Tumaze gutera imbere ku rwego rwa moto, tumaze gukira n'inka mu rugo, afata wa mukobwa amugira umugore, n'ubu aramutunze. Meya arabizi, abayobozi bose guhera hasi, umurenge wa Cyanika arabizi. Ndakwinginze ndenganura, nta rwego ntagezemo, ariko ku buryo n'umwana twagiye no mu rukiko ngira ngo niho nzarenganurwa. Urukiko narwo rurambwira ngo ubwo ngubwo ngo niba nta mutungo umwanditseho ngo nimuhe abana, kandi harimo abana batatu atemerewe kurera nk'umugabo. Noneho abayobozi nkibagezaho, Mudahunga Karisiti yakimfashijemo n'uwo bita Dederi. Okay, reka. None ndasaba kurenganurwa, ndakwinginze. Guverineri yari aho ngaho agiye ari muri icyo gice, hari umuntu yagiye gukemurira ikibazo nawe. Reka abe ari we ugikemura, reka ntacyo, reka bikurikirane twumve. Hari magambo make. Makeya. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nishimiye ko waje ino nkaba nkubonye kugira ngo unkemurire ikibazo cyananiye. Naje mu buruhukiro hagwa imvura nyinshi, uratubwira ngo ntidutahe. Sinakurenganije, twaratashye kuko twangaga kunyagirwa, nanjye ndakubohora ngo utahe. Ariko none nakubonye. Wigeze kuza ikaduha mfite iki kibazo, noneho ngiye kukibaza baramfata baramfunga, kandi uribuka igihe waherukiraga ikaduha. Ikibazo cyanjye rero mu magambo make, nabyaranye n'umusirikare witwa Ndamage Maritini mwene Ntabwoba na nyina Nyirabaziga, akomoka mu kagari ka Nyabisindu, umurenge wa Kaduha, umudugudu ni umudugudu witwa umudugudu yababawe, umudugudu witwa Kanyege. Ariko ubu ngubu njyewe Suzana nitwa Mukamusonera Suzana, mbarizwa mu mudugudu wa Kamonyi, umurenge wa Kaduha, akagari ka Kavumu. Mfite agahinda. Tugufashe iki? Tugufashe? Icyo mumfasha, nabyaranye n'uwo mugabo Ndamage, yanga umwana. Umwana yacikiza amashuri kugeza ubwo yabaye umusazi. Ubu ni umusazi wirirwa arinze etaje ya France. Reka ngufashe, mwuhe abantu bazagikurikirana. Urakagira amata nk'ayo waduhaye, Kagame, Paul Kagame we.